Mwiriwe neza mwese mukomeje gukurikirana amakuru ndetse n'inkuru za Afrifame TV. Reka twizere ko muri hose mumeze neza, kandi niba nawe utameze neza reka nkwizeze ko uraza kurushaho kumera neza kubera Imana. Hanyuma ku bantu mutarakora kuri subscribe, nakubwira ngo ubikore kugira ngo ujye ubasha kubona inkuru za Afrifame mu ba mbere. Uwari musenyeri yasezeye muri Kiliziya Gatulika ajya kwibanira n'umwanditsi w'ibitabo by'urukozasoni. Mukomeze mudushyigikire mukanda like na subscribe, Imana ibahe umugisha. Umwepiskopi uzwi muri Espagne ku izina rya Musenyeri Xavier Novel Goma yeguye ku mirimo ye mu kwezi gushize kugira ngo ajye kwibanira n'umwanditsi w'ibitabo bya Satani by'urukozasoni byitwa Sylvia Cabalor. Uyu musenyeri amaze kumenyekana ko arwanya byimazeyo gushyingiranwa kw'abahuje ibitsina, yeguye ku mirimo ye ku mpamvu ze ku giti cye nk'uko yabivuze mu ibaruwa ye yegura. Nk'uko bagenzi b'uyu mwepiskopi babivugaga, gusezera kwe kwaremewe. Amwe mu makuru avuga ko na Papa Francisco ubwe yaba yarasabye ko Musenyeri Xavier Novel Goma, ubu ufite imyaka 52 y'amavuko, wari umwepiskopi muto muri Espagne, yakirukanwa. Ku bwa Fermi Manteca w'imyaka 38, umupadiri uyobora muri diyoseze imwe ya Katolika na Musenyeri Xavier Novel Goma, yagize ati: yari umuntu ukomeye cyane, ugira amahame akabije kandi ukunda ibintu. Kuba rero yarajyanye n'umugore byaranunguye cyane. Ibi ni ibintu bitari byitezwe, byashyize abantu mu rujijo kubera kwibaza impamvu nyayo yo kwegura k'uyu wahoze ari musenyeri. Uyu musenyeri ngo yakundanye n'umwanditsi w'igitabo cyitwa El Infierno a la Regiria de Gabriel, bivuze ikuzimu hatangaje ha Gabriel. Kijyana umusomyi mu rugendo rw'umubabaro, ibisazi, irari no guharanira icyiza n'ikibi. Iki gitabo kigamije gutesha agaciro indangagaciro z'amadini n'imyizerere y'abasomyi. Ibisigaye bibaho muri iyi si biratangaje, kandi wakibaza ngo iherezo ry'ibi bintu ni ibihe? Umuntu wari mu muhamagaro wo gukorera Imana, kuyobora abantu ku nzira ibageza ku Mana, kubafasha kwitagatifuza, ukuntu ahindura umuhamagaro we akaba yajya mu wundi muhamagaro, noneho najye no mu muhamagaro muzima ugasanga agiye mu muhamagaro. Tekereza nk'uyu muntu bagiye kubana, umwanditsi w'ibitabo by'urukozasoni utesha agaciro indangagaciro z'amadini n'imyizerere. Tekereza uwari musenyeri nawe umuntu bagiye kubana. Ntabwo byoroshye ibyo muri ibi bihe, ni ugukomeza tugasenga, tugasaba Imana kutwiyoborera muri byose dukora. Murakoze, mukomeze kudushyigikira mukanda like na subscribe ku batarabikora. Imana ibahe umugisha.